Hano rero no ubwa mbere hari ndabona Ribu mu makore kugenda ngo hano Ribu rwose hano ivuga ko yicujije cyangwa nayo ikayerekana ko yarangaye kuri iki kibazo cya Kazungu. Mu bwa mbere bakwerekana rwose ko nabo hangaha ku kintu runaka habayeho amakosa, kandi uko twarabivugaga tuti nta kuntu umuntu ashobora kuza ngo yirare mu bantu yica abantu agire gute imyaka n'imyaka abantu bangana kuri abapfu, ndetse n'abajya kurega bajya kurega nibazajya bajya kurega usange nabo barasa naho babyirengagiza. Nabonye cyakora none ku ruhande rwayo hari ahantu nigeze numvise ukuntu bareze umuntu yamara no kurega bakabishyikiriza n'urukiko, n'urukiko narwo hari rukwiriye kuzareba uburyo rusaba imbabazi Siribu gusa n'ubushinjacyaha buriya n'ubushinjacyaha nabyo izi nzego zose zigendanye n'ubutabera. Ni ukuvuga ko Minisiteri y'ubutabera yose yose ihagwiriye kureba ko iki kintu ndetse ikanatanga n'indishyi z'akababaro ku muryango yose igiye ibura ababo, uretse ko n'igingi ntago banerekana nyirizina umuba abantu bapfuye bari abo kwande byagiye biba hehe na hehe. Abantu bagiye baza uburyo bajyaga kurega bakirukanka barega maze bakabaringana, twagiye tubibona ku ma YouTube. Nk'umuntu yageze mu rukiko, umuntu yagejwe mu rukiko, urukiko ruramurekuye ngo nta bimenyetso ngo ruri kubona umuntu watemaga umuntu wakatakaswa wagize gute. Reba nk'uyu mugore wo ku gisozi uri kutaka, ngira ngo mwaje bikurikiyeho na bitana twagize byahise no mwitangazamakuru rya za BTN za kizarabitangaje, nanye narabitangaje hano. Mudamu kugira ukuntu bamusanga ngo bakamutemagurira umuntu uzakamusha kubitagura ibyuma mu ahantu ari gucururiza, bamwica urubozo kuri akagira ngo yapfuye agasiga agaramye aho ngaho mu rushunzi rw'amaraso, inyuma azajya no kurega urugendo uzajya kumushakisha aho kuri mudamu niko avuga ngo bakamubwira ngo ajye kumushakisha. Biriya bintu urabona ko biteye ubwoba kandi biteye n'impungenge Banyarwanda, Banyarwandakazi. Ntabwo ari ibintu biro byakwiriye kuba. Turagaruka kandi rero kuri iyi mirwano hano muri Kongo, bavuga ko Nyatura yarahiriye kohereza ngo kohereza Abatutsi bose mu Rwanda. Niyo makuru ari kuvugwa ahangaha. Hariya muri Kongo bari kuvuga yuko M23 rwose bari irimo irashyushwa cyane, bari kwikubita mu buryo bugaragara bugize, bari kuvuga ko hari intambara ikomeye cyane nibyo biri guhitahita hano. Avuga ko rero muri rusange biri kugenda bivugwa hano nicyo ngicyo cyari bureka tubare nacyo tubanza guheraho kuko kirasa n'igifata akanya ho gatoya, ariko kwerekana uburyo inzego niba zishinzwe kurinda rubanda zidakwiye kurangara mu bibazo bya rubanda. Niba ari ugutabara bakagombye guhita batabara birukanka. Hari igihe utaka kuri igihe ubona ko n'umunyarwanda kuri iki gihe usigaye utaka. None se uzare umuntu n'umuntu ushobora kwigira hano mu ngemba abwira akantu, umuntu ushobora kugenda hano yigize n'umuntu yiyise n'inzego z'umutekano kubera ko bazi uburyo zikora n'icyo akakora nkazo, ugasanga abantu bose barahunze umuntu akabirenganiramo. Nk'uwo nguwo urumva ko wagiye gukubita umugore wo ku gisozi kumwica, yagendaga yitwa ngo ni umusirikare, ati ngewe abasirikare kwagira gutya, kandi koko umugutahamatuye umuntu aratinyitse kubona njya kumurega bati genda ujye kumwishakira. Nakwerekana ko hari n'iki kandi bigaragara ko hari inzego mbwiye zose zitiye se baguhaye icyemezo cyo kumuta muri yombi, kandi hano mu Rwanda ubwabyo no gukubita umugore wawe ari umudamu wawe nabyo urabihanirwa. Ngombwira uwo muntu biranirwa byita guhohotera, mbwira kuregwa ngo uhoze umugore wawe ku nkeke ari umugore wawe, si byo se? Ngaho byumva na wa wundi warezwe ngo guteza ngo akajagare ngo mu gitsina cy'umudamu we nta wari ubizi, ariko rebona n'uyu nguyu ugaragaza ibimenyetso by'ukuntu bamutemaguye imihogo na bene hano akaba nta muntu wigeze amwitaho. Nacyari sinzi Libra nizayereka gisabira imbabazi, ariko imikorere ku bantu b'abanyabyaha cyangwa se bakora ibyaha nayo ikwiriye kureba kuko Abanyarwanda bari kuharenganira, ndakurahiye. Aha ngaha rero burya iyo abantu barengana ari benshi, nawe ntekereza ko wagombye kuba vigile ukareba uti ibi bintu tworora hano niba inelegance. Ngaruka si nibyo, ngaruka kuri Minisiteri y'ubutabera cyane cyane ku butabera. Mugeze gukurikira urubanza rwa Shikama uko rwagenze abarukurikiye. Shikama avuga ati ngewe ibi bintu kubivuga byari kubera agahinda gakabije. N'iki umwavoka we nawe icyo yigenda yaburana, ubundi kira kintu umwavoka wa Shikama yaburanaga nicyo bita mu Gifaransa dora provocation. Dora provocation no mu mategeko y'u Rwanda ibaho, cyangwa se ikintu mbega dora provocation ni ukuvuga ko ari ikintu cya kwa na agresseur cyangwa ikintu cya ni nka ajakozari, icyo kintu kugira ngo kibe cyari cyatewe n'iki.
ni hari ahantu rero ari nacyo mwavuka yavuze ati kuri urubanza rwashikama mukwiriye kureba neza niba ko umujyi wa Kigali hari warufitamo amakosa cyambere nange koko hari ahantu ikintu n'uwari wese abibonamo umujyi wa Kigali babanje koko kuza n'umushoramari baravuga bati tuzaba ingurane hashingiwe ku mategeko nyuma barebye ingurane niba bararebye ibifaranga kandi mwibuke byagiye biba speculation cyane y'abantu bavuga bati hari abararebye babona niba bahanga amafaranga bari buyeyo Uganda n'ikeje mwe nibuka ba Robert Mugabe babivugaga mu biganiro n'ikingi bikarano byagiye bitahita nyuma biza kurangiza ngo bazaba hamazu abaturage bati dukeneye ingurane kwiye shikama habatsindira hari ahantu bishobora guhura niyo dora provocation nuko bagomba bavugaga ko bagomba kumusenyera ariko agaharanira uburenganzira bw'umutungo we bakagumya kuresista kumusenyera akagumya kubiharanira kugeza ubwo bimuteye agahinda gakomeye ndetse bikanazana na katripolari zo kugira ngo yasohoraga ariya magambo ariko ikerekana ko ari ibintu nawe bitamuturutseho urebe kuki ubu ngubu se bagiye bakamuha yangurane ikwiye kandi mbere ni ukuvuga ko ari bo bamutuye ni ukuvuga ngo ni ukugutura mu ikosa ntabwo rero buriya mumi nabonaga umucamanza abaza noza nako niba umucamanza ariko yagendaga ku by'umushinja cyate se kubera iki Shikama ari wavuze ibyo kuki abandi batabivuze abwirwa n'iki zari jya babivuze mu mitima yabo nta cyangwa bakabiganira hagati yabo cyangwa bakabiganira umuntu kuwundi kandi n'ikindi buriya ntago imiterere y'abantu ntago ari imwe ntago imiterere y'abantu ari imwe ubuze ko wicara mu bantu abantu babona ibintu ari abantu 500 bibi cyane hakagira abahahamuka akagira n'abakomeye mu mitima biterwa n'ubworohe cyangwa se n'iki buse ko ari umuntu urya ikinyonguti ku mubiri wa muri ikinyonguti akabyimba undi wa muri ukabona nta kintu nta nakano kavungutseho ko ari ukubita sakarira amarira akaza hari ubabara akarira hari n'ubabara ukabona nta kintu bimubwiye imiterere yo mu mucamanza we rwose aho ngaho numva atari ntuza niyo mpamvu burya mu kuburana n'ingingo ni logique n'iki okay hano rero twigarukire tubanze ariko tubasuhuze mutagira ngo twaje muri bya bindi bitagize bisanzwe tutabashuhuje abari mu Rwanda mwese mukuri mere cyane ndetse n'abari hirya no hino igihugu mu mahanga mukomere bihugu bigiye bitandukanye ku isi ndabashuhuje cyane kandi nishimiye yuko mukurikira ibiganiro byacu reka twigarukire rero twese tubabwira tuti icyo duharanira koko ni ukubiharanira kandi tukabiharanira dushizemo umwete dushize amanga byanze bikunze kandi burya ngo abari mu kuri Imana irabasanga tugomba guharanira ukuri kugira ngo ejo hacu heza nihaza ibintu bizarushaho kugenda neza hano rero bavuga ko umuyobozi wa RIB aremera ko ari igisebo kuba kazungu yarafashwe bitinze niwe ubyiyemerera umuyobozi wa RIB aravuga ati iki ni igisebo gikomeye kuba kazungu yarafashwe bitinze nabyo nyine ni ibintu bikwiriye ko bakwiriye nyine no kuyamanika tsinda RIB gusamba bwire ubutegetsi bwo mbega ne uretse ko nanone ese niba inzego zibanze hari ikintu zasibuye abaturage buriya kwisonga no gutanga amakuru abaturage amakuru barayatanze inzego zibanze zirerekana nyamara hano hano harimo quelque chose ariko ikibazo cyabaye ku rantu bashinzwe gufata no gufunga ku cyerekeranye kazungu kuse kuba yarafashwe bitinze hano rero umunyamabanga mukuru w'urwego rw'igihugu rushinzwe rw'ubugenzacyaha Colonel Jano Ruhunga aremera ko inzego zishinzwe ubutabera zararangaye zifata zikererewe kazungu deni bityo ko ari igisebo kuri zo kuse niko abyemera uriya Jano Ruhunga Rashid yavuga ati icyo bareba ngiye narabyo icyo bareba cyane ni cyavuzwe ku buryo cyagiye hanze kubera iki burya RIB ngira ngo ubugenzacyaha cyangwa se ubutasi bukwiriye kwinjira cyane kurusha uko bwakagombye kubanza kumva bukanareba n'ikintu umuntu buse nk'umuntu utavuze nk'umuntu utavuga ariko afite akora ikintu kiba atavuze ntabwo ushobora wakwiye no kwiga uburyo banabivumbura ibyo ngibyo nkabo rero nka kazungu kandi kazungu mwibuke ko atanatawe muri yombi yaritanze kazungu yaritanze kazungu yabonye bagiye bamwatatsiwe abaturage n'iki abona biri bumenyekana ajya kwitanga ati ngiye nisha abantu no kuvuga ko kazungu niwe yishyikirije inzego hano rero umunyamabanga mukuru rero w'urwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzacyaha Ruhunga rero yaremeza ko inzego zibishinzwe ubutabera zararangaye zifata zikererewe kazungu deni bityo ko ari igisebo zaramufashe kuba ni igisebo kuri zo
kame kumufata cyo nemera nuko yazishyiriye buriya niyashaka kiriya gihe mbikimenyekana ni guhita aguruka zikanamubura. Colonel Ruhunga mu kiganiro agiranye n'abanyamakuru kuri uyu wa kane Ukwakira mwaka 2023 yagize ati hatabaye uburangare ku nzego zose nta cyaba ariko turi muri societe bemeye icyaha cyakoze batirega turi abantu ibi bintu bibaho mu byemere ko bibaho niko ugerageze kuko General Ruhunga ati hatabaye uburangare atirega turi muri societe. Kazungu yatoranyije abantu yica yabigambiriye umuntu utava mu rugo ngo nadataha hari umuntu ubaga ngo ubaza ngo ariko ko kanaka atatashye ajye kuri polisi cyangwa ribu ati twabuze umuntu wiki. Kazungu yatoranyije abantu yica yabigambiriye umuntu utava mu rugo ngo nadataha hari umuntu ubaza ngo ariko ko kanaka atatashye ajya kuri polisi cyangwa ribu ati twabuze umuntu. Abantu benshi kuvuze ko twagiye babise urusangwe mabure twagiye yo badamiye twagiye yo bashyira mbere Dominique twagiye yo biryango ba maturije ubunda waburiye n'abandi ubuse mu byukuri abo ko bagiye kuri ribu kandi ari mu iki gihugu ndetse iranabizi Boniface muri gereza ibyo byo no kuvuga ko biyoberanye tujye tureba ibintu tunareba ibindi. Gusa aba bantu bagiye babura babo ari nabyo njya nkunda kubwira abantu niba ugiye ubwiye inzego z'umutekano wagakwiriye no kubwira inzego itangazamakuru naryo n'ibintu bikajya ahagaragara kuko itangazamakuru mu bantu bavuga ngo itangazamakuru nabwo ni ubutegetsi bw'abaturage mu rwego narwo rukomeye cyane ibintu iyo biri hanze biba ari ibintu bisangiwe. Ushobora kubibwira umuntu umwe w'umugenzacyaha umwe akabyirengagiza ariko ashobora kubyirengagiza ku giti cye ariko byasandara byageze hanze abamukuriye cyangwa abakuriye abamukuriye cyangwa abakuriye abamukuriye bakaba bavuga bati ese kiriya kintu ko gikomeje kuvugwa kubera iki umuntu yirengagijwe nicyo kirore y'itangazamakuru. Naho niwiherana mudugudu ngo ndamubwiye ngo nabuze umuntu niba kwangiye ajya kwa konseye niba kwangiye ujya kwa gitifu mukuru niba kwangiye ujya kwa meya niba ndetse uko ujya aho ngaho hose ari nakubwira itangazamakuru uti nabwiye gitifu arandingana mbwira iyo ngo arandingana pararara gutyo. None rero umuyobozi wa ribu yakomeje avuga ko ku bantu 14 akekwaho kwica ati bariya abantu bose yishe nta muntu n'umwe wigeze aza gutanga ikirego ko yabuze umuntu ntabwo ibyo bidukuraho brame kuko ntabwo dushinzwe kurinda abantu bataha aho baba gusa tugomba kurinda abanyarwanda bose ni nayo mpamvu yafashwe no akuri ribu ngiye nanone ariko yabishe harimo nabo bavuga ngo bushye ariko hari uwareze bagomba gukurikirana cyane bakanamushyiraho ijisho ese uyu muntu ugenda watemaguye uyu mwana umukobwa gutya ibi ngibi byo byaba ari ibiki umuntu byagenze gutya ariko hari n'uwavuze ko yagiye ahamagara aha ngaha buretse nze ndibuze kureba neza nongere ndeba hantu hari abagiye batangaza ati twagiye tujya kubaza ku byacu ati bigenda gutya na gutya hari rwagi bagiye kurega ubundi se uyubonye umuntu yashwanyaguje umuntu yamutemaguye gutya asohotse mu rugo yambaye uyakavuga ko yaziritswe uvuga ko wamuzi umuntu yagiye yaziritse umuntu akamuziri kumwe babiri umuntu akajya kuri agasanga bamushwanya guko n'ugufata ku ngufu kwica ibyo nabyo bahagombye kubireba cyane. Noneho rero ati aba bose nta wagiye kurega hari igihe abo ngabo basanga batanagira imiryango kandi umenye ko n'imiryango y'ubu ngubu mu by'ukuri ntabwo cyitanaho hari n'igihe umuntu wabuze aho ngabo muri abo ngabo iwaba ari nk'icyangugu cyangwa se ari uwahesa depani wabo bakatagira ngo wenda umukobwa wawe yibereye muri business abakobwa b'ibihugu basigaye bibana benshi cyangwa se bibereye muri akasanga bakagira ngo yibereye mu bindi agumya gutegereza kandi siyo bubwira abantu nyarwanda bose ngo mu Rwanda ni umutekano nta muntu wagenda ngo aburi rwirengero iki kintu riba hanga ntago tucyumvikana iki ntago nyumvikana kuko ngo umuyobozi wa ribu yakomeje avuga ko mu bantu 14 akekwaho kwica ati bariya abantu bose yishe
nta muntu numwe wigeze aza gutanga ikirego ko yabuze umuntu urumva none se ubundi yavuga ko wabuze umuntu kandi mwirwa muririmba ngo mu Rwanda ngo ni umutekano twega turavuga twe dutanga ibirego buri gihe yuko mu Rwanda abantu bicana yuko abantu baburirwa irengero icyo mujyara muravuga nta muntu uburirwa irengero mu Rwanda abo baburiye irengero kandi baboneka bapfuye none se umuturage niba uri kumukangurira yuko mu Rwanda icyo kibazo naravuze ngo kugira ngo icyo kibazo kizakemuke icyo mugomba gukora no kubwira abanyarwanda bakindira umutekano wabuze umuntu agahita yirwanga ajya kubivuga nawe se muramara gukiritiva imitima y'abantu tuvuga umwana yituru umukobwa yiturukiye cyangwa ati ngiye gushaka azi Kigali iwabo bazagira ngo ari gushaka azi Kigali kubera ko mwumva bwira buri gihe ko u Rwanda ari nyabagendwa u Rwanda ku isi hose rurinda umutekano w'isi ndetse umukaba mwana avuga ko rurinda n'uw'ijuru da niko hari mujya mushaka kubigereranya n'umukava ko bari musagurira n'amahanga umubyeyi azahora yumva ngo mu Rwanda hari umutekano ku buryo umwana we azagenda akaribwa akabura burundu burundu kuko mwamwije wa mutekano adafite ahubwo mwari mukwiriye nizere ko abanyarwanda bari kumva mujye muburi umuntu nibura n'umunsi umwe muhita mutaka muti ibintu byakomeye twabuze umuntu twamenyereye ko ntagiye abantu muri opposition batavuze ko babuze abantu ariko ntawe baragaragaza aho yagiye nuko byagenze none ntabwo rero ibi bidukuraho blame kuko ntabwo dushinzwe kurinda abantu bataha aho baba gusa tugomba kurinda abanyarwanda bose ni nayo mpamvu yafashwe oya ntabwo mushinzwe kurinda abantu aho bataha abantu bataha aho baba gusa mugomba kubarinda bose nyine mukamenya si uyu muntu ubundi se ko ariyo yayo ibi bintu ni ibintu byagombye no kuba mu nzego z'ibanze mukamenya ngo inzego z'ibanze uko ziba zitanga raporo umunsi ku munsi ziba zijuza uko ibintu bimeze ingukungo hano buriya ziba mutwara sibo nicyo baba bameze nicyo baba bamenya nicyo baba bazi ibuze iyo bavuze batumuntu amazi icyumweru amazi iminsi ngataboneka nabyo byagombye gukurikirana wati hano mu uyu mudugudu twabuze umuntu bagakurikira ati ibintu bimeze gutya kuko hari umuntu uza gucumbika ahantu akahaba noneho iwabo aribo bazi ngo wenda ari Kigali ntibazi ngo ni Kigaranga ariko umuyobozi w'ahantu ari abazituye umuntu bimeze gutya na gutya hari abakobwa benshi hano bibana baje gushaka ubuzima kubera ubushomeri n'ibindi bakirwa bazunguza yaranarangije lisansi bakirwa bakora iki kazungu rero akurikiranwe ibyaha bitandukanye birimo kwica ku bushake gusambanya ku gahato ndetse hari mwica rubozo wo gufungira umuntu ahatemewe n'ibindi bitandatu byose yabyemeye ku rukiko rw'ibanze rwa Kacyiru ubu ngubu kazungu akaba afunze rero mu gihe urukiko rutegereje kuzamucira urubanza ariko kazungu naka yarababwiye ati nimudacunga neza nyine agapira kazabacika ndabona karimo kabasesera mu maguru kigendera uriya afite ikintu yababwiye byanze bikunze afite ikintu yababwiye niba batabyumva ubwo bazabyumva bakangutse nazabyumva bakangutse iyi rero yari ikinyamakuru bwiza pwecom ku itariki 5 z'ukwezi kwa 11 ariko turimo nanjye mu kwezi kwa 11 y'ukwezi kwa 10 bongo ubwo nyine nibyo batangaje ni mu kiganiro Ribu yagiranye n'itangazamakuru none rero twikomereje n'ibindi hano mu Rwanda hakomeje kuvugwa inkuru cyane z'intambara iri muri Congo M23 inkuru ziri kuza ku iriya ntambara arabona ko mu Rwanda buriya baba bayikurikirana akantu ku kandi wagira ngo baba ariyo binyamakuru bya hano bihita bigira ariko kubera buriya n'isi yabaye isi ntoya isi y'ikoranabuhanga buriya ahantu intambara iriho ahantu hose ari kubera ikintu gihita kiba gutya gihita kiba centralize cyane kikamenyekana hirya no hino smartphone ziba ziri bafotora ibiki n'ibiki byose ahantu nabonye ashobora guhishahisha ibintu ukasanga harimo ibitamenyekana ni nko mu Rwanda buriya biterwa no kuko ahantu ashobora kubera ivinoma ukaba utahakura n'ifoto bitewe n'inzego zahageze nk'urugero nk'ibyo ngibyo bya kazungu wamaze icyo gihe akora ibyo bintu byagombye kuba byaramenyekanye iyo biza kuba biri nko mu bindi bihugu bikunda cyangwa se abantu bari uvert cyangwa se kuvuga nk'icyo gihe atemagura nk'uwo mukobwa mu buryo bumeze gutyo nk'uwo mukobwa yagombye kuba yaranabitangaje ati nahuye n'umuntu w'igikura nkota sinzi abantu ntabwo abanyarwanda baracyafunze mu mutwe cyane mu gukorana n'itangazamakuru ikintu cyose burya ni amakuru
evenoma yose ubonye igomba kuba itanga igomba kubitangazwa. Ubonye wohotera umuntu nitangaza, ubonye icyo umuntu nitangaza, ubonye yambuye umuntu nitangaza, byose bikajya mu itangazamakuru. Itangazamakuru ikemura ibibazo byinshi cyane mutari n'umunabwize, buri ibibazo byinshi bikemurwa n'itangazamakuru. Niko bimeze hano rero bavuga ko umubiri kuvugwa hano nanone tugarutse ku iyo ntambara muri RDC cyangwa Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo. Bavuga ko Nyatura ngo yarahiriye ngo kohereza abatutsi muri mu Rwanda bose ngo mu Rwanda. Ni ikinyamakuru cya hano nanone tujuru kiri kwandika ibi ngibi. Niba Nyatura iri kurwana n'abatutsi muri Kongo cyangwa se iri kurwana mu 23 wenda sinzi mu 23 ni bwo turareba uko cyo bigamije ibi ngibi. Ariko ni ku mutwe w'iyo nkuru hano uri kuvuga ngo witwa rero ngo umutwe witwaje intwaro wa Nyatura wigamba kugiye ugizwe n'abanyekongo b'abahutu warahiriye kwirukana abatutsi bose baba muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kabohereza mu Rwanda. Ntawamenya niba uko ariko bari kuvuga ubwo tuzabimenya. Ariko ku Rwanda rwa Kongo, Kongo ifite nayo uko ibona ibintu. Ibi rero byavuzwe n'umwe mu bayobozi bayo witwa ngo General Ignace nkuko byumvikana mu mashusho yafashwe mu gitondo cyo kuri wa gatanu kwakira ok 2023 mu gihe bahanganye n'umutwe witwaje intwaro wa M23. Ignace muri aya makuru yemeza ko abarwanyi be bafasha agace ka Kibarizo muri Masisi. Yagize ati turi hagati muri Kibarizo, turi gukurikirana umwanzi, tuzarambika intwaro mu gihe umututsi azaba yasubiye mu Rwanda. Mu gihe tuzaba tumaze kwirukana abatutsi muri Kongo, twebwe abahutu tuzitabira ubusabe bwa perezida tujye muri gahunda ya DDRC yo gusubiza abarwanyi mu buzima busanzwe. Niko uyu ngo uyu murwanyi yavuze. Ahubwo ikiri kwibazwa muri turareba niba ari cadre ya batutsi bose n'abaturage ni iki, cyangwa se niba ari abo bari guhangana wenda bitewe n'uko bavuga ati M23 turwanira ubwoko bw'abatutsi bahe barengana hano muri Kongo. Ubwo nabyo nibyo kintu kigombye gutekerezwaho. Yakomeje aragira ati mu gihe umwanzi ataragenda ntabwo tuzarambika intwaro, aha duhagaze ni muri Kibarizo, ejo tuzaba turi imbere muri Kicanga. Ntibabeshye ko bakiri muri centre, siko biri. Turasaba ubuyobozi ko busaba abahutu kugaruka mu mujyi. Nyatura iri mu mitwe yitwaje intwaro igize ihuriro rya Wazalendo rishyigikiwe n'ubutegetsi bwa RDC. Ni imwe mu mitwe igaragariza abatutsi b'abanyekongo urwango rukabije, aho yemeza ko ari abanyarwanda bakwiye kuva muri iki gihugu. Bimwe rero mu birego leta RDC iregwa harimo kuba ishyigikira abarakwirakwiza urwango ku bwoko bw'abatutsi barimo abarwanya imitwe ya Nyatura n'abanyapolitiki, ariko yo ibihakana kenshi byita icengezwamatwara rikorwa n'u Rwanda na M23. Kongo hangaha nyine buriya ibifite ntuza ibifite ibyisi ibyirego cyangwa se ibisobanuro nkangaha nka ntuza nka tukonekereza wenda nka nk'inyatura n'ibirwana ivuga iti turarwana na M23 y'abatutsi bo y'abatutsi nyirizina cyangwa M23 nayo buriya biterwa n'uburyo ntekereza ko biterwa n'uburyo yitwara mu mirwano n'ibivuga. Ni bya bintu ndimo ndakuvuga ni M23 buri ivuze iti yagomye kuvuga iti turi kurwana nk'abanyekongo dushaka kubohoza Kongo. Nibyo bundi niyo objective niyo yahagombye buriya kugira. Bakavuga ati Kongo iraboshye, iboshye mu ubu buryo, nta matora abaho, nitwemererwa kujya mu matora, abanyekongo bararengana, tugomba kubohora abanyekongo bose muri rusange. Burya kurwanira ahanini nicyo kintu njya nkunda kuvuga, ku konvinka abanyagihugu bose muri rusange. Biba ari ibintu buriya biba byiza kugira ngo noneho na ntuza n'aba niba tuvuge nko mu itegeko nshinga ry'u Rwanda, iyo ugiye kugira iyo ugiye nko gukora ishyaka cyangwa se ugiye gushinga ishyaka, rivuga ko ishyaka rikwiye kudashingira ku isano muzi cyangwa se ridakwiriye gushingira ku moko, uturere n'ibindi byo kubivangura.
buriya naye muveni turi ikintu yahagombye buriya gukora no gukomvenka andi moko agiye anyuranye kugira ngo hatazamo kakantu ho kuvuga ati bariya naba nabazane nabo iyo washoboye icyo ngicyo burya nibyo watekerezaga nawe ngaho bigeraho ariko iyo ngicyo utaragishobora wagira buryo ugasanga abantu abangabo bisigara bisa n'ibihanganye ku byerekeranye amoko ntago yanga niko mbibona hariya muri Kongo niyo mpamvu usanga muventura nyine usanga abantu benshi bayahate bangabo baza barwanira burya kugenda urwanira niba ari igihugu uvuga uti igihugu kiri mu bibazo turi kurwanirira umunyagihugu wese kugira ngo twibohoze kandi tubohoze Kongo ariko mu Ventura objective yawe sinzi niba ari ukubohoza Kongo ntekereza ko ari abagira abasobanukiye politike yabo muzajya kuko nigeze gusoma ku gihe hari inkuru nigeze gusoma ku gihe ndumva hashize igihe nigeze guhita bavuga bati kumva berekana mu Ventura nk'abatuza ati isano mu Ventura ifitanye n'abanyarwanda ibi n'abantu bari ku butetse mu Rwanda cyangwa ibindi bintu nk'ibyo ngibyo ati ibi bikagenda bihuza ibi n'ibi nigeze kuyisoma iyo nkuru ndetse ko wenda tutayigarukaho kuko hashize igihe nigeze kuyisoma ku gihe ni ukuvuga ngo rero buriya iyo uri gukora politike iyo kintu navuze cyiza cyane ni ugukora politike ushaka uburyo ukora ku mpande zose uzereka ati uru turi kumwe abashi abandande abarega ababembe niba ari ababembe niba ari abaki ku buryo mwese hari mwisanga sinzi niba ari kubigenze mu Ventura cyangwa se koko babivuga ibaye koko irwana ari bo bonyine bari kurwana cyangwa barwanira ubusugire bw'ubwoko bumwe kuri njyewe mbona kurerevane k'ibyo bintu byaba bigize byaba bisa naho ubigoranye ukurikije uko intuzi imeze ikindi nanone mbona kiba gikwiye iyo wamaze kwataka iyo ubwo buryo uvuga uti ibintu n'imigiste musigara muri kurwanira uburenganzira bw'igihugu cyose muri rusange muvuga muti abangabo none twabonye imbaraga hirya no hino ku buryo mushobora no kujya mu matora nta ntambara aho ngaho nandi kuganisha ku cyerekeranye ku matora nta ntambara ibaye burya kugira ngo umuntu atorwe mu gihugu nari nabyo nanavuga nta muventura ku byo ishobora kurwanirira ishobora no kurwana mu gihe abashe gukomvenka abandi banyagihugu bose tutanarebeye ngo kubwoko ubu n'ubu banyagihugu bose abo mu ntara zose z'igihugu ku buryo baninjiye no mu matora bya bindi bavuga ngo imishyikirano cyangwa iki cyangwa nubwo waba umusivili uvuze twe ko tudafite imbunda turi kurwana urugamba rwo guharanira amahoro mu Rwanda noneho rero mukavuga muti twinjire no mu matora abashije gukomvenka abandi bantu nkinjiye mu matora aho mumugira n'amahirwe buriya mu Ventura n'amahirwe ya mbere igira nuko muri Kongo haba amatora ari clair perezida yaho akavaho undi akajyaho gutyo ibintu bikagenda neza bashiduka banafashe n'ubutegetsi nta n'isasu bafite ahantu hose bemera ko amatora aba nta kindi none se nubwo banatsindwa ku mwanya wa perezidansi kuko abaperezida ntibaba benshi mu gihugu gufata igihugu nuko uba ufitemo bwa burenganzira bwawe burura nta ntambara izo ntambara zikagabanuka mugatanga za kandidatire mu badepite mukajya mu badepite buze bamwangacucu niba ari mwangacucu niba ari mu badepite kandi bavuga ko bakorana na MV turabona yishyigikiye sinabonaga banafitemo n'abasirikare benshi ngo bagiye bafungwa urumva ko deja bari baramaze kwinjiramo neza ahubwo ikiguba kigomba ni ukurevandika koze nyayo y'ishyaka ryanyu mukerekana n'abanyagihugu icyo muri gushingiraho munenga kanaka intambara muri Afurika tukavuga tuti zigomba guhagarara ubwoko iki n'iki igihe wabonye turi winjiriramo buryo bugomba kuyiprofita atari ngo kandi abandi yuko akenshi intambara abantu bakunda kubohora mu ntambara n'abantu ari igihe babareba bataba abantu bahora mu mirwano n'iki n'iki intambara iyibaye aho uzakubita igisasu kikica umuntu bazavuga bati pariya ni bakana akadore ni muventura wakiduteye baya bavuga bati barasa twagiye ariko iyo wagiye kirere witonze uvugira abaturage ibibazo bafite bishobora gutinda ariko bikazagera bigatanga umusaruro byanze bikunze muri Afurika niyo kintu tuzira twagombye guhagarika ibintu by'intambara si buraya ko zitaba ubusa Amerika ko zitaba ntibahangana ku mahoro iyo myanya ntibayijyamo naho ni perezida ashobora kutaba perezida ariko ukaba umusenateri cyangwa se ukaba umuminisitiri cyangwa ukaba ubindi icyo gihe uburenganzira n'ubuvugizi bwa buvugira buhita bwavansa kurushaho niyo kintu ngiye ntekereza nk'umunyamahoro ariko hari abakunda intambara ibi ngibi batabyumva neza
none rero hano bakomeza bavuga ko kicanga nayo yasubiye mu maboko ya FARDC na Wazalendo niko inkuru nanone zikomeza zivuga kicanga ngira ngo byari byose mura ujuru ni hariya muri ntoza bavuga ko kicanga agace ka kicanga simpazi ntago bice bya Kongo mbizi agace ka kicanga kaherereye muri teritwari ya Masisi kasubiye mu maboko y'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo FARDC n'imitwe yitwaje intwaro ihuriye mu kitwa Wazalendo aya makuru rero yemejwe na perezida wa M23 Bertrand Bisimwa mu gitondo cyo kuri uyu wa gatanu ukwakira 2023 agira ati kuva saa 8 z'igitondo ye baraye nijoro buri intambara nijoro tubaraye ijoro cyuyu wa gatanu ukwakira FARDC FDL abacancuro n'ibindi mitwe bifite umuji wa Kicanga M23 yari yarashyikirije ingabo za EAC saa 10:40 irihuriro ry'abagizi banabi ryongeye gutera kirorirwe hariya ntago ryo byose niba M23 yari niba yarashyikirije ako gace EAC niba ntago barashira EAC ahubwo buri M23 hari ibice yari yaravuze none yigaruriye iminsi ishize none rero umunyamakuru Juste Kabumba ukorera mu kwaha kwa leta ya RDC kuri kuva imirwano ya FARDC na M23 yatangira 2023 yatangaje ko amakuru yahawe n'abaturage avuga ko abagize Wazalendo bafashe Kicanga nyuma y'imirwano ikomeye yagize ati abantu baho baremeza ko Wazalendo bafashe umuji w'ingenzi wa Kicanga mu mirwano yo kuri uyu wa gatatu urubyiruko rwirwanaho rwatangaje ko rwafashe imiji ibindi bice byinshi byo muri teritwari ya Masisi mu bice Wazalendo yigamba gufata harimo Busumba na amakuru yemejwe n'umuvugizi w'umutwe wa NDC akarongo era wiyita General Guido Shimilar uyu akaba yemeza ko bahanganye n'abanyarwanda muri video yafashwe yagize ati Busumba ngiyi twamaze kuyifata ikiraro cyaho ngiki turakomeje umwanzi M23 abatera bwoba umunyarwanda umwe kuwundi tuzamusubiza iwabo turasaba abanyekongo kudusengera kuko iki ni igihugu cyacu bo nyine bavuga ko barwana n'abanyarwanda kandi niyo ntero ya Kongo ni na Kongo ibivuga yuko M23 itabaho ahubwo irimo sukuve ari RDF sukuveri ya M23 akavuga rero turarwana n'aba banyarwanda tugomba kubasubiza Kicanga rero yagenzurwaga n'ingabo z'u Burundi ziri mu butumwa bw'amahoro bw'umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba kuva muri Werurwe 2023 ubwo zahashyikirizwaga na M23 ni agace k'ingenzi zitanze nyuma ya Mushaki hano rero abarwanyi ba Wazalendo bifatanyije n'ingabo za leta ngaha ubona ko harimo n'abasivile benshi rwose ubona ko maze abakomando barinda Kisekedi binjiye mu mirwano bo ibyo ngibyo ni ibiri kugenda bivugwa hano twagiye tugarukaho muri rusange Rusizi rero twinjiye hano mu Rwanda gatoya reka turangirize izi nkuru zacu hano mu Rwanda tunarebe ni wacu wo bimeze bite tumaze iminsi avuga ibintu by'amakoperative ibibazo mu makoperative ndetse banafungana perezida w'amakoperative mu Rwanda ndetse ko ejo bundi bamurekuye by'agateganyo ariko amakoperative arimo ibibazo amakoperative y'abamotari barashyira nk'amafaranga bakayiba abayibimina baribana amafaranga n'ibindi ariko abakurusiza amarira aratemba muri koperative yerutse gutakambira perezida Kagame ni inkuru ya bwiza nayo yo ku itariki 5 bavuga ko abanyekongo b'amakoperative nako abanyamuryango ba koperative Gisuma Kofe y'abahinzi bakawa ikorera mu murenge wa Giheke akarere ka Rusizi babaye nk'abakubiswe n'inkuba ubwo bitabiraga inama y'inteko rusange yabo biteguye kugabana inyungu bakabwirwa ahubwo ko bahombye arenga miliyoni 4,800,000 ko igihombo kizakomeza kwiyongera barikubita barataha inama itarangiye urumva nibyo bita amakoperative nyine mwibumbire mu makoperative tubahombye baravuga ko ibibabayeho byanabaye aho umwaka ushize nabwo babwirwa ko bahombye bibaza icyo gihombo aho gituruka
bakahabura kuko batabwirwa ko hari kawa yahombeye mu murima kubera ibiza cyangwa ibindi bibazo. Ubwo Perezida Kagame aheruka ku karere ka Nyamasheke kuri uyu wa 27 kandi 2022 umuyobozi w'iyi koperative Nshimiyumukiza Filimo yamugejeje ikibazo cy'umushoramari witwa Kampayana Pascal wari warabambuye miliyoni 45 n'ibihumbi 374,464 460. Muri kumva ayo mafaranga yose uwo mushoramari yambuye aba baturage, nimurangiza ngo abaturage bo mu Rwanda barakene, babuzwa n'iki se gukena? Ko ari byo babwira uyu mushoramari yatwaye yarungutse arangiza abambura aya mafaranga angana gukiza miliyoni, baramureze mu nkiko bakamutsinda ntabishyure. Nyuma yo kukigeza kuri mukuru w'igihugu, umushoramari agahita ayabishyura yose, bakibazaho nayo agiye ngo babwirwe ko bahombye. Nyuma yo kukigeza ku mukuru w'igihugu, umushoramari agahita ayabishyura yose bakibaza aho nayo agiye ngo babwirwe ko bahombye. Nyine ngo barahombye nayo barabishyuye, ariko birangira n'ubundi yasubiranye buriya. Bavuga ko icyababaje kurushaho ari uko umwaka ushize nabwo bazaga bizeye kugabana ubwasisi nk'uko byagendaga mu myaka yashize, babwiwe ko batungutse ahubwo bahombye arenga 308. Ko icyakora hafashwe ingamba zituma uyu mwaka wunguka, basaba kuzana kawa muri koperative ku bwinshi bayigurisha make cyane, izindi nganda zitanga menshi, bizeye ko bazungukira mu bwasisi. None nabwo babwiwe ko bahombye ibasi. Kanakuze Petronil w'imyaka 70 wari waje yizeye kuyacyura ati: ikitubabaje cyane gitumye bamwe bikubita bakisohokera ni uko umwaka ushize batubwiye kuzana kawa ku bwinshi, ikiroba kiduhera 410, ahandi ari 650, ndetse n'andi 700. Turihangana turazizana duhomba ngo tuzungukira mu bwasisi, none dore ibyo badukoze. Twumve ndababwira nawe kirasongwa. Avuga ku bijyako bijya gupfa babonye ibimenyetso byabyo, kuko bari basanzwe babishyurira mitiwere. Umwaka ushize bavuga ko utazazana ibiro 300 atazishyurirwa, bituma imiryango y'abanyamuryango hafi 80 itishyurirwa. Bakanavuga ko bongeye gushengurwa no kubona umwaka ushize baragurishije kawa iwawo ku mafaranga 600 ku kiro, ahandi ari 900 kugera ku 1,100. Bageze bazijyana ahandi bazazigire. Umwaka ushize baragurishije kawa iwabo ku mafaranga 600 ndigura 900 kugera ku 1,100 ngo barazibicyuho batazi, n'ubundi bakaba bakomeje kubwirwa ibihombo. Urumva ukuntu umuturage hano ari kumusonga mu Rwanda, bati umuturage ku isonga, ariko umuturage kumusonga. Karekezi Jean Marie wari waje yizeye gutahana arenga 600 ati: ndababaye cyane bitavugwa, nsanzwe mbona ubwasisi bw'ibihumbi 600 n'ubundi numvaga nayacyura, ariko twumiwe, batubwiye ko nta kindi kiducyura ngo twarahombye, kandi umukuru w'igihugu aherutse kutwishyurira arenga 45,000,000. Ayo yose yagiye he ko n'umwaka ushize byagenze bitya? Tuzaguma muri uru basaba inzego zibakuriye zidakwiye gukomeza kurebera iki kibazo, bakavuga ko bahombywa n'abayobozi babo bamarira umutungo wabo mu kwinezeza mu bitari ngombwa bidindiza, bagasaba ko habaho ubusesenguzi, ubugenzuzi bw'ikigo cy'igihugu gishinzwe amakoperative, ndetse ababamungiye umutungo babahoza mu gihombo bakurikiranwa bakavanwa mu micungire y'umutungo wabo, n'uruganda byaba ngombwa rukagurishwa cyangwa rugakodeshwa, aho guhora baza babwirwa igihombo gusa nta kigaragara rubamariye. Ubundi kawa kera byabaga bimeze gute? Kera wahingaga kawa yawe ikera, yamara kweruka ukayisarura
shesha kubyuma arangiza ukayijyana hariya ukani ukagicuruza n'ushaka ubundi byo amakoperative niho babibira nyine none ategeka imana Joseph ati ntanga arenga 500 nkorera kawa buri mwaka hano nyigurisha mpomba nanze kuzijyana aho nunguka ngo ntegereze ubwasisi kuko nanjye nabonaga arenga 500 kuva muri 2009 dushinga iyi koperative kugeza mwaka w'2020 aba batarajyaho amafaranga twayabonaga neza nta kibazo none birapfira heko twabashyizeho batubwira ko bize bazaducungira umutungo neza yunze mate akarere ni gatabare vuba kaduhamagarire reka ize irebe ibiri ibi bintu kuko birakabije tunifuza ko uru ruganda rwakodeshwa avuyemo tukajya tuyagabana cyangwa rukagurishwa kuko ahangaha rirumva umuyobozi wayo rero Nshimiyimana Filimone yemera ibyo bihombo akanavuga ko nubwo ibyo kuvuga ku nyungu n'igihombo itegeko ry'amakoperative rivuga ko biba mu nteko rusange y'ukwezi kwa gatatu guhomba ko bahombye ndetse iyo nama y'inteko rusange y'ukwa gatatu umwaka utaha izaba kugeza igihombo cyariyongereye kuko bakomeje gusohora amafaranga nta yinjira kuko nta kawa bafite bagurisha avuga ko ibihombo bagira bituruka ku mpamvu nyinshi zirimo imicungire y'akajagari kuko bo bagurisha ku isoko ryo mu Rwanda gusa mu gihe izindi nganda zigurisha ku ryo hanze bagahabwa igiciro kiri hasi cyane ayo babonye ntahure nayo bashora bakoresha menshi cyane bahawe makeya none ati turasaba na yebu rika n'izindi nzego bireba kongera kudufasha nk'uko byahoze tukabona isoko ryo hanze natwe tukagurisha mu madorari kuko amadorari batugurira hano mu gihugu imbere twakuramo batwunamaho cyane bakaduhombya bikabije twe tugurisha kawa y'amaganda ntitugurisha itonoye isanzwe igurishwa hanze arakomeza ati icyo gihe rero iyo uhanganye n'ugurisha hanze mu gihugu byateye imbere mu madorari akuzamukana igiciro ugahomba nicyo kibazo ro twagize nta no kwirirwa tubabeshya rwose tuzagaruka mu nteko rusange mu kwa gatatu igihombo cyariyongereye ubwo bwasisi ntibirirwe babutegereza ikindi avuga kibahombya ngo ni abanyamuryango bamwe bajyana kawa handi bagurisha ayisumbuyeho iyo babonye ikaba nke bakaba baranagize ikibazo cyo kwibwa kawa nabwo bwongereye igihombo bibwa se bashyiraho umuzamu akavuga ko ubushize bari bijeje ko abanyamuryango ko bazunguka banafata ingamba zo kugabanya abakozi ko nubwo ntacyo byatanze bakomeje gufata isaindi umuyobozi wa karere wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu ndagije imana ruwe munyemanzi nawe avuga ko yatunguwe no kumva ibyo bihombo ati ngiye rwose nari nzi ko nyuma ya ziriya miliyoni nyakuwa perezida Repubulika yabahesheje nandi bagiye guhabwa nandi barimo amadeni nta kindi kibazo bafite ubwo bigeze aho tugiye kubikurikirana duhamagare Erika niba ari Erika ikore ubugenzuzi tumenye uko bimeze hanafatwe ingamba zikumira ingaruka zabyo iyi koperative ifite abanyamuryango 185 bibumbiye hamwe biringiye iterambere umuyobozi wayo Nshimye Umukiza Filimo akababwira kurushaho kuyikunda bagakomeza kuzana umusaruro ku bwinshi badacika intege ibyo dutegereze gukodesha cyangwa kugurisha uruganda bakabireka muzane ku bwinshi ubundi tubakubitire mu igunira mugane wa barafinda ubundi namwe mwe twirire mwebwe muri mu mwicwa n'inzara nuko rero ibyo biri biri iwacu mu Rwanda byarinde dukunda kuvuga tuta amakoperative abantu mu makoperative barahakubitikiye cyane baraguhe koperative y'ibirayi urahinga ibirayi bijyane urahinga ibiki byose umuceri bijyane no muri kawa none umva ayo mafaranga yose yaje 40 na zingahe hagize gute nibyo by'iwacu rero nuko rero mukomere cyane mukomeze mubane natwe mugana tugera tubagezaho umunsi ku munsi nimwezerwa Silver Perezida Peace imbere akuri ikiganiro mu Rwanda ikiganiro nakagaruka tuzongera Imana ikomeze ibare namwe.